izo filime yitwa Bradiva nayuzi. Ese ubwo utawizi ntiwaba uzi Which Was Overrated? Ni filime zakozwe cyane cyane hanze y'Uburayi, hanze ya Aziya, hanze ya Amerika, ukambukiranya muri Afurika. Uyu munsi utazi Bradiva ntabwo wabura kuba utazi Which Was Overrated cyangwa n'ubuzi Veil of Shadow uko uyu musore zose azikinyemo. Uyu munsi tugiye kuganira ku mateka n'ubuzima bwe. Kimumva ni Cedric n'inshuti. Niba utarakana subscribe ubikore. Ikaze kuri Amateka TV, igisiga kigukanye ubuzima bw'amamare hirya no hino ku isi. Amazina yiswe n'ababyeyi yitwa Changahuzen. Yavutse ku itariki 6 Nzeri mu 1997 mu mujyi wa Zibo mu ntara Shandong mu Bushinwa. Yaminuje mu bijyanye n'ikoranabuhanga muri kaminuza ya Hangzhou University Electronic Science and Technology. Azwiho cyane kugira isura n'igihagararo bikundwa n'abatari bake, cyane cyane iyo yambaye imyenda ya kera mu mico y'Ubushinwa. Yatangiye kumenyekana cyane mu marushanwa y'abahanzi rwagati mu 2021 Yuyu wa Free. Bimaze gukina filime zizwi cyane nka Jano Track muri 2023 na Moonlight Mystic 2025. Muri filime yitwa Bradiva, umusore yagenyemo yitwa Atagaje. Akina mu assassin umwicanyi ukoye mu muryango w'ibanga witwa Bradiva cyangwa Dark River. Afite ubuhanga buhambaye mu kurwanisha inkota nini yitwa Great Sword Technique ndetse n'ubuhanga bw'izindi mbaraga zikomeye ya Divo Palm. Mu gushaka ububasha bwose no gufata ubuyobozi bwa Dark River, ahinduka umugome maze agatangira guhinduramo mu bagize umuryango abasaza bafite imiti drug control prison kugira ngo wice gusa. Ibi bituma ashyamirana mu bitekerezo n'inshuti ye y'akadasohoka Yuyu. Uyu musore kuri ubu ni umukinnyi wa filime wagezweho kandi bafite akazi kenshi mu Bushinwa. Akazi k'ubukinnyi n'imishinga mishya muri uyu mwaka arimo gukina muri filime z'ubwoko bwiza cyane bwitwa costume dramas. Ndetse ubu ngubu nyuma yo gukina cyangwa se kugaragara muri Bradiva, yagaye muri filime yitwa Which Was Overrated, Moonlight Mystic, Prom at the End of Splendor. Ibiganiro na televiziyo agaragara cyane mu biganiro by'imyidagaduro bikundwa nka Elegance Partners byatangiye kwerekanwa mu mezi ashize. Changahuzen ntabwo arashaka umugore kandi kugeza ubu nta mukunzi cyangwa inshuti y'umukobwa aratangaza ku mugaragaro ko bafitanye umubano. Ubuzima bw'urukundo abugira ibanga rikomeye. Nubwo amaze kumenyekana no kwinjiza amafaranga menshi, bumbatiye umwuga we. Imyidagaduro nibyo akunda. Iyo adahugiye mu gufata amashusho ya filime, akunda gukina umupira w'amaguru n'ubusitani bwa basketball. Azwiho kandi kuba akunda cyane gufotora ndetse no gusabana n'abafana be bacishije ku mbuga nkoranyambaga zizwi. Reka dusoze ikiganiro cyacu ahangaha. Kimumva Cedric n'inshuti. Niba utarakana subscribe ubikore kugira tubana mu byacu ko bukeye n'uko bwije.